umuvandimwe wacu Kizito yaravuze ati mbere yo kwanda umunyarwanda reka twende umuntu twaze tw'abantu Mushayidi rero navuga ati ntabwo twakunda Imana tutari abantu, ntabwo twakunda politiki tutari abantu, reka tuba tw'abanyarwanda nuko tuba tw'abantu nyuma tukageza ko tw'abanyarwanda. Aho rero niho mvuga ni ibyo Mushayidi yigishije bitangiye kujya ku mugaragaro, koko mu bantu turi ahangaha twese kuri uyu mugoroba abenshi mwe mutatangiye gukora politiki, abenshi mwe mukitinya, abenshi mudashobora kuyivuga, abenshi nanjye ubwanjye barimo tudashobora kuvuga. Ariko Mushayidi yaravuze ati tugomba gutinyuka kugira twumva agahinda kundi. Ubu iyo mbonye abacikacumu ba jenoside bahaguruka bakifatanya n'abacikacumu b'abahutu barekarama uburenganzira bw'abahutu nabo bashoboye kwibukwa, ndavuga ni bya bintu Mushayidi yaburaniye bigezweho. Icyo nifuza, icyo twifuza ni uko noneho yarekurwa agasohoka akaza hanze akareba ko wa mushinga yatangiye utangiye kujya mu bikorwa, nibura kongera kugiramo uruhare. Naho rero nunga mu bya Ingabire na Ntaganda ariko ndangize mvuga nti dukeneye iriya komisiyo ko y'ubwiyunge, ihinduka komisiyo y'ukuri, ubumwe n'ubwiyunge. Nge ndifuza ko Mushayidi yayobora. Murakoze. mutugejejeho ijambo ryiza cyane rigaruka kuri ninde Theo Mushayidi, gahunda yarafite zose. Murakoze cyane, sinabisubiramo, ndumva abadukurikiranye babyumvise. Un prophète n'est méprisé que dans sa patrie et dans sa maison. Ijambo ni iryanyu bwana Nkerabigwi. Murakoze Flora kuma ijambo. Mu Kinyarwanda nyine baravuga ngo nta muhanuzi iwabo. Uyu munsi rero turibuka Mushayidi wabaye impirimbanyi y'amahoro nk'uko babivuze, agaharanira ukuri, ubutabera n'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Njye namumenye nyine nshaka information kuri iyo komisiyo ya Verite et Reconciliation, ngo ku bintu yanditse numva ari umuntu w'indashyikirwa, ku buryo uyu munsi nafashe uyu mwanya nyine kugira ngo gerageze gusobanura uko namubonye. Nta muhanuzi wabo, ahangaha twashatse kumugereranya na Yesu, ubwo mu gihugu cye nyine yavutse bamwita ko ari umuhungu wa Yozefu akaba yarazwi nk'umubaji. Noneho abatambyi n'abakoresha b'ikoro, kubera ko bo bari baramenyereye imirimo y'idini, barigishijwe, bamwe bari abadogiteri mu mategeko ya Eglise, bakavuga bati uyu muntu ntabwo yatuyobora, ntabwo ibyo avuga ari byo. Ariko Bibiliya yitubwira ko ngo igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Abo batambyi rero, abo bantu b'abanyedini baje kumwica, ntibumva impanuro ze. Nibwo rero tumugereranya na Mushayidi, kuko nawe ubuzima bwe yaharaniye ikintu cyakunga abanyarwanda, cyatuma abanyarwanda baba umwe. Yakoze ibikorwa bikomeye, cyane cyane icyo kubabarira ubwo yajyaga iwabo aherekejwe n'abasirikare, ubwo yakoraga nyine muri secretariat ya FPR. Ahageze abaturanyi be bamubonye barirukanka, maze Mushayidi arabahamagara atari ko konza basanga mukampunga. Yarabahumurije, baragaruka baramuramutsa, ariko abasirikare bari kumwe nawe bashatse kubafata ngo bababohe. Mushayidi arababwira ati nimusigeho, aba nibo nsigaranye kuri uyu musozi, kuko abandi barishwe, abasigaye barahunga. Nuko Mushayidi abasaba kumufasha gushaka imibiri yabe kugira ngo ayishyingure mu cyubahiro. Barabikoze, barafatanya, barabashyingura. Aha rero Mushayidi yabirangije, yaravuze ati nta kindi nakora, asubira i Kigali, ariko kuko ariho yakoreraga. Ariko ngiye byanyeretse uko kubabarira no gutanga imbabazi. Akenshi dutegereza ko abantu bazidusaba, ariko abatera intambwe ya mbere ni bakeya. Icyo gikorwa rero nicyo cya mbere cyamanje kuntangaza. Ubundi nkomeza gukurikirana ukuntu yakoze ibintu bikomeye ubwo yarageze mu Buraya mu 2000 amaze guhunga.
yaharaniye cyane ikintu cya dialogue interrwande, hanyuma agerageza kugenda asanga abantu bo mu moko atandukanye kugira ngo babashe guhura baganire barebe uburyo bakemura ibibazo u Rwanda rwari rufite cyangwa rufite n'ubungubu. Abantu rero bamuzi batanga ubuhamya ko yakoze akazi katoroshye, akaba ikiraro gihuza abahutu n'abatutsi i Burayi, aho ngaho nyine yari mu Bubiligi. Yagiye yandika inyandiko nyinshi ndetse akora amakonferanse anyuranye avuga kuri ibyo bya verite et réconciliation, asobanura ukuntu ikenewe mu Rwanda. Hari indi passage y'ubutumwa yasigiye abanyarwanda cyangwa yasaga n'ubajyaniye ubwo yahitagamo kujya muri Tanzania mu 2009, akaza gushimutwa akajyanwa mu Rwanda. Yasize ubutumwa bujya gutya, nabwo narusomye numva ngomba kubabwira: Banyarwanda, mucyo duhanane tutica, dutsinde tudasuzuguye cyangwa ngo dushinyagure, ariko mbere ya byose twirinde gukoresha agahinda k'abandi nk'iturufu ya politiki. Turire, duhozanye kandi twihanagure, turwanye icyadusubiza mu marira. Twubake u Rwanda ruzira intambara, ruzira itsembabwoko, ruzira ivangura, ruzira guhunga, maze amahoro asimbure umutekano. Muri video rero ya viziyo ya Mushayidi nayo hari amagambo nakuyemo kamwe yamfashe ku mutima kugira ngo nayo tusangire, aho avuga ngo ni muri urwo rwego nongeye gusaba ko twakwirinda igikorwa icyo ari cyo cyose cyakongera gukongeza akarere k'ibiyaga bigari hypersensible. Mu Kinyarwanda ntabwo nabonye uko mbivuga. Mu by'ukuri byaba ari ukongera kurimbura ibihumbi by'abantu ndetse n'abarokotse iyi ntambara ku bw'inyungu za bamwe zitavugwa. Yongeraho avuga kuri komisiyo ya reconciliation y'ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda, aravuga ngo nta gushidikanya ko komisiyo mpuzamahanga ishinzwe ukuri n'ubwiyunge ikenewe cyane muri iki gihe kandi ifite ishingiro, ariko ibi binyuranye n'ibikomeje kwemezwa na FPR, kuko yo yemeza ko twakomeza kunyurwa na monologue yayo ikomoka muri leta ya Kigali ivuga ko ngo hari ibiganiro hagati y'abategetsi n'abategeko. Mushayidi akomeza avuga ngo nta gushidikanya ko akeneye ibiganiro nyabyo byahuza abanyarwanda mu bwisanzure kandi bivuguruzanya, harimo abantu benshi kandi b'amoko anyuranye. Ni ngombwa ko hakwigwa uburyo bwo kugabana imbaraga z'ubutegetsi hagati y'abanyarwanda bose b'imyumvire itandukanye. Aha rero dukurikije izo nyigisho za Mushayidi, twebwe turavuga ngo dufata iriya siroga ya Kizito ngo twebwe abagira urwango tuzaba abahamya b'urukundo. Twateye rero ikirenge mu cya Mushayidi, turasaba ibyo ibihugu mpuzamahanga kutwumva no kudufasha kumvikanisha izo mpanuro z'umuhanuzi Deo Mushayidi, maze bagashoboza abanyarwanda kuganira, kuko ari bwo buryo bwonyine bushobora kuzana amahoro arambye mu Rwanda. Ariko ntabwo twarekeye aho, ndagira ngo mbabwire ingero zimwe mbona zigenda zitwereka ko ubwo bumwe n'ubwiyunge bushoboka mu Rwanda. Nafashe urugero rwa Jean Paul Ntagara warokotse jenoside yakorewe abatutsi,
ukomeje kugira uruhare rukomeye mu kwigisha urukundo ubumuntu no gushaka icyahuza abanyarwanda. Akunda kugirana ibiganiro n'abatumire banyuranye, hari n'ibyo afatanya na Madamu Claude Mukashema wabuze se Byamiriye Onesphore yishwe azira ko ari umuhutu ku Gisenyi. Hari n'urundi rugero rwanjye ku giti cyanjye, nanjye ubwo nari mu mujyi wa Kigali ntabara bahigwaga ko ari abatutsi, naje kumenya ko umuturanyi wanjye ndetse n'inshuti Mwemayire Felicite nawe yahigwaga nk'umututsi, maze njya kumutabara. Ntabwo nashoboye kugeraho, ariko Imana yaramufashije ararokoka. Icyashimishije rero ni uko nyuma ya jenoside yamukorewe akayirokoka, ubu buriya butumwa bwa Mutagatifu Kizito bwamukoze ku mutima, akaba yumvikana ku maradiyo anyuranye yigisha abanyarwanda gukundana, koroherana no kongera kubana kivandimwe. Ariko igiteye agahinda muri ibyo ni uko mu gihe njyewe ubwanjye narwanaga gerageza gutabara abatutsi bahigwaga kubera ko ari abatutsi nyine, njyewe umuryango wanjye bawuhigaga kubera ko bari abahutu. Ni muri icyo gihe abakuzine banjye babiri bari barahungiye kuri Roi Faisal baje kwishwa kubera ko ari abahutu. Hanyuma muri Marisi 1997 ubwo twari ku kiriyo cy'umutanti wacu muri secteur Kabaya commune Kigomba aho mvuka, FPR yaje kwica abantu benshi mu muryango wanjye nk'uko bigaragara muri raporo za Amnesty International. Muri 1997 ubwo FPR yasenyaga inkambi z'impunzi muri Kongo, mubyara wanjye Claire yarishwe n'abana 4 n'umugabo we Anastase hamwe n'umuhungu we bashoboye guhunguka bacitse ku icumu ry'ubwo bwicanyi muri Kongo. Baraza bageze muri Nyarutovu aho uwo umugabo wa Claire yavukaga, baricwa. Nyuma umuryango nyine urazima w'abantu 7. Ariko ibyo ntabwo biduca intege, dukomeza kuvuga ngo twebwe abagiriwe urwango tuzaba abahamya b'urukundo, kuko nibyo bishobora kubaka u Rwanda. Niyo mpamvu rero tusaba FPR kurekura Mushayidi no kumva impanuro za Deo Mushayidi, igafungura ibiganiro hagati y'abanyarwanda, kuko ari bwo buryo bwonyine bwo gutsindira intambara, bwo gutsinda amahoro arambye nyuma yo gutsinda intambara. Ubwo rero murakoze, ni intervention nari mfite. Nagira ngo ndashimiraga cyane rwose Bwana Deo Gratias ijambo ryiza tugejejeho. Navugaga ko Mushayidi ari umuntu ugomba kubahwa cyane, yewe ku giti cyanjye rwose ndamwubaha, kandi na organisation mpamagarariye ari rwo runana rw'abari n'abategarugori baharanira demokarasi n'amahoro, turamwubaha cyane kandi twaramwubashye tubigaragaza ku gihe yafungiwe yafunzwe muri 2010, ariko twaje rero gushyiraho igihembo, twari twateganyije gushyiraho igihembo cyitiriwe Victoire Ingabire Umuhoza kiharanira amahoro na demokarasi. Icyo gihembo twashyizeho muri 2011. Ubwo rero muri 2012 ku itariki ya 10 z'ukwa gatatu, umuntu wa mbere wakibonye ari kumwe n'abandi 2 ni Deo Gratias Mushayidi. Ibyo birabereka ko rwose twebwe twubashye igikorwa cye cyari gikomeye, kuko yarahuje na Victoire Ingabire Umuhoza nk'uko abambanjirije babivuze. Munyampeta namwumvise namuteza amatwi,
bari bahuje mu kuvuga bati tugomba guharanira abanyarwanda twese tukwihuza. Icyo cyane cyane nicyo kiranga Mushayidi, kuba yarashatse ko abantu bo mu mpande zose, baba abahutu baba abatutsi, nk'uko nyine Munyamatare yabivuze, tutagomba kwica iruhande, ari ngombwa kugira ngo abantu bicarane bemere icyo bari cyo, ariko bemere ko bashobora kubana. Kuri jyewe nanjye mbona ko nta gitangaza rwose, tugomba kubyumva tukabiharanira tukabihagurukira. Ubwo rero niyo mpamvu twebwe icyo gihembo nyine twagihaye Deogratias Mushayidi, kubera ako karusho kuko yari yaragiye no mu mpande zose, yagiye ari abaharaniye bavuga bati turashaka kuzana demokarasi, turashaka kuzana amahoro mu banyarwanda. Agezeyo abona ko ibyo bamubwiye bitari ko bimeze kandi ko atari ko abyemera, kandi nk'igihe yari yagiye kwiga mu bya filozofiya na filozofiye personnelle afite, yavugaga ko we ku giti cye agomba guhora yumva conscience ye, kandi ko agamije gukora ikintu kiganisha heza abanyarwanda. Niyo mpamvu rero hari ibyo yagiye avamo akavuga ati oya, noneho ibi ntibishobotse, ntabwo ari byo, ntabwo ariko nabitekerezaga, ndabiretse. Bityo ageza aho rero, kubera nyine gukomeza kwitanga gutyo, iriya ngoma y'i Kigali nyine iranamufunga. Mu by'ukuri Mushayidi urebye igihano ririya fungwa rye, bigaragaza ko yanaciriwe n'urubanza navuga ko rudakurikije amategeko, rutanakwiye, kuko nta temwe yaba umuvuga nabi yaba umuvugira, ibyo bita temwe ashajwa desharge, ngo nta n'uwari uhari. Ubwo rero ruriya rubanza yaciriwe ntabwo ari urubanza rwemewe. Ubundi nizere ko tuzagira amahirwe nyine yo kuba abantu barusubiramo, akagaruka mu buzima. Hano dukeneye inyigisho ze, dukeneye kumwumva. Ni bake mu bantu batekereza nk'uko Mushayidi yatekerezaga, kandi wabihamyaga kandi akanabyerekana ko yabikurikije. Ibyo rero ni byo tuba dukeneye, abantu bagira disikuru ariko bakanayikurikiza, kuko iyo ufite disikuru gusa ariko ntuyishyire mu bikorwa, ibyo biraruhanya kugira ngo wemeze abandi koko uko ari kubyumva. Ubwo rero mu izina ry'urunana rw'abari n'abategarugori baharanira demokarasi, rwose tukaba twunamira Deogratias Mushayidi ku cyubahiro akwiriye, ku cyubahiro yahaye abanyarwanda. Murakoze. Murakoze cyane Madamu Felicity Muramutse, kubw'ijambo ryiza cyane mutugejejeho n'ubuhamya kuri Deo Mushayidi. Ni ukuri Imana izatugirire neza, yongere imurenganure, kubera ko nubwo burya abanyakuru bajya barengana, ariko hari Imana irenganura. Deo rero yari umuntu ukunda ukuri, ukunda ubwisanzure, ukunda ubutabera. Izo ndangagaciro eshatu nizo z'ibanze namuboneye. Ikindi rero akamenya gutarama, mwicaranye mukaganira muri mu birori, ni umuntu rwose aho ari nta rungu riba rihari. Azi kuganira cyane, azi kuririmba, azi kubyina. Buriya izo mpano zose rero zari zimukuriyemo, ariko navuga ko mu by'ukuri namumenye neza noneho tunaganira ku bitekerezo bya politike hano mu Bubiligi, aho nagereye muri 2003. Iki kiganiro ni ikiganiro cyiza cyane, Bwana Jean Claude Mulindahabi, tumushimire cyane. Yakoranye na Pacifique ndetse na Jean Claude kugira ngo bongere kutwibutsa ninde Deo Mushayidi yari ameze ate. Hari igitekerezo twagize, turavuga tuti reka nubwo Mushayidi ari umunyepolitike, ariko harimo n'abantu batari muri politike bamwibonamo, bumva ibitekerezo bye, bumva filozofiye. Ese nta structure yindi ishobora kujyaho y'abantu nanone bamukunda? Hari ibyo twagiye dufata tukavuga ese tubyite initiative Mushayidi pour la paix, la justice,
nibyo twagiye dutekereza abantu bashobora kwishyira hamwe mu buryo butandukanye bakareba uburyo bamushyigikira. No muri urwo rwego twafunguje konti kuri PayPal iyo twise, ubwo naza kubasaba, ndumva Madame Claudine Mukashema yaba yayibashyikirije mukaza kuyimurika mukayitangaza, iyo twise ubutabera kuri bose. Ni ubutabera kuri bose kuko uyu munsi dufite Deo Mushayidi nk'imfungwa ya politike izira ibitekerezo bye, ariko ntago uru rugamba twinjiyemo ari urwo tuvuga ngo turarurangiriza kuri Deo Mushayidi. Dufite abandi bantu bari kuzira ibitekerezo byabo, dufite ba Madame Idamange bari kuza, dufite ba Bahate Inosa umusizi w'umuhanga uri kuzira ibitekerezo bye, dufite ba Mitsindo Viateur bagiye bagaragaza ibyo batekereza ku mbuga nkoranyambaga bikabagiraho ingaruka, dufite abantu bafunze, dufite hari umugabo Mushayidi aramuzi, Dr Mpozaho ndumva ari we yaza kumfasha, hari abantu benshi bafunze bazira ibitekerezo byabo. Numva rero ibi bintu turi kwinjiramo mu rwego rwo guharanira uburenganzira bw'abantu, aba bantu bafata courage bagafata risque bakitanga, abantu bakwiye kujya babashyigikira bakareba uburyo babatera inkunga. Ni muri urwo rwego rero twashyizeho iyo konti kuri PayPal yitwa ubutabera kuri bose, kugira ngo umutima ukunze n'ishyaka ryo gushyigikira abo bantu tubafashe, turebe uburyo bajya babona abavoka. Wenda no mu ijambo rimwe ndashaka kugaruka ku kintu cy'abavoka. Kuri izi mu Rwanda imiryango y'u Rwanda irafunguye ku bavoka b'abanyamahanga, ariko kandi iranafunguye n'abavoka b'abanyamahanga kuburana mu nkiko mpuzamahanga. Ntabwo nshaka kubitindaho ngo mbijyemo bidatwara umwanya, wenda Flora mwazategura ikindi kiganiro kirebana n'ubutabera specialoma, ndumva niteguye kukizamo. Ibyo byose tukazabisobanura abantu bakabisobanukirwa kugira ngo twe gukomeza gutwara umwanya. Rero ndumva ari muri ubwo buryo abantu bakwishyira hamwe, ariyo konti twafunguye, ariko kandi Mushayidi afite famille politique abarizwamo, ubwo nabyo Nyampeta Jean Damascene wenda ndumva ashobora kuza kugira icyo abitubwira. Murakoze. Mbere y'uko wenda Munyampeta yagira icyo abitubwiraho, nibyo koko iyi konti hari hafunguwe GoFundMe mu rwego rw'abakunzi ba Deo Mushayidi, cyane cyane ko Deo Mushayidi nta muntu agira umugeraho kugeza ubu ngubu. Wenda Munyampeta araza kubitubwira ko gatoya, ariko rero iki kigega kikaba ari icy'abakunzi ba Deo Mushayidi, umuntu wese umwiyumvamo, umuntu ukunda, nk'uko Bwana Valentin amaze kubivuga, akaba inshuti za Mushayidi nyine. Iki kigega cyagira uruhare muri urwo rubanza, dushobora gushaka indi nzira ye y'ubutabera, ndetse no ku n'imibereho yo muri gereza, tutibagiwe kandi n'abandi barengana bari mu kaga badafite ababitayeho nka Deo Mushayidi. Et donc, le fait pour vous d'avoir pris cette initiative et de mobiliser un peu plus les gens sur la tension, de porter leur attention sur ce que fait ou ce qu'a fait Mushayidi ou ce que vit Mushayidi, bien entendu, et sa famille, c'est quelque chose d'horrible. Donc, je ne peux que vous encourager par rapport à cela. Et pour dire deux mots sur mon expérience de vécu avec Mushayidi, je crois que Mushayidi a été le premier Rwandais vraiment à attirer mon attention sur le régime de Kigali, parce que après les événements de 94, que lui, il a vécu les choses de très près à Kigali. Il était en première ligne en tant que président de l'association des journalistes sur place. Et c'est lui qui m'a expliqué, au cours d'un voyage aux États-Unis, ce qu'était effectivement ce régime-là. Donc c'est à travers Mushayidi que moi j'ai appris à connaître l'OFPR. Donc par la suite, évidemment, j'ai élargi mes connaissances, mais je peux dire très objectivement qu'il a ouvert les yeux à beaucoup de gens, notamment moi, sur ce qu'était véritablement le régime de Kigali. Et ça,
c'est quelque chose qui, à mon avis, est aujourd'hui très important. Et tous ceux qui ont suivi le chemin de Déo Mouchaïdi, qui se sont retrouvés en prison ou qui ont été tués pour une bonne partie, eh bien, c'est une expérience qui, à mon avis, mériterait que les gens reconsidèrent à la fois l'action de Déo Mouchaïdi, mais regardent également qu'en tant que pionnier, il est important que les Rwandais non seulement reprennent le flambeau de son combat, mais qu'ils luttent pour qu'il soit libéré. Parce que c'est de ça dont il est question, à mon avis, aujourd'hui. Il faut que Déo Mouchaïdi soit libéré. On ne peut pas laisser un Rwandais d'une telle valeur en prison de façon arbitraire, et on ne peut pas se contenter des déclarations qui ont été faites par le gouvernement rwandais ou par les autorités rwandaises à son sujet. Voilà très brièvement ce que je peux vous dire, sauf si vous avez des questions particulières auxquelles je peux évidemment répondre. Merci beaucoup au Dr Richard Onana. Merci pour votre temps. Merci aussi pour votre implication dans tout ce qui se passe au Rwanda pour que la vérité, pour qu'on puisse connaître la vérité de tout ce qui se passe. Merci, on apprécie beaucoup votre implication. Je vais demander peut-être s'il y a une question. Est-ce qu'il y a une question? S'il n'y a pas de question, on va vous libérer. Peut-être une... Je pense qu'il y a une question. C'est une petite question parce que tout à l'heure on a parcouru le procès de Mouchaïdi et on voit que le livre que vous avez écrit avec Mouchaïdi, Les secrets du génocide rwandais, ont été une des accusations dans son procès. Je ne sais pas si vous aviez été au courant de ça et qu'est-ce que vous dites par rapport à ça, du fait qu'il a été poursuivi notamment pour le livre que vous avez coécrit ensemble. Bon, c'est évident que cet ouvrage a été un élément central dans tout ce qui est arrivé à Déo Mouchaïdi. Bon, je ne vous apprendrai rien, je n'apprends rien aux Rwandais quand on sait que toutes les personnes, tous les Rwandais qui ont essayé de travailler sur l'attentat ont été presque tous assassinés, assez régulièrement d'ailleurs. Que ce soit des gens comme Théoneste Lizinde, ça a été le cas de Setsenda Shonga, ça a été le cas d'Augustin Siza, tout ça. Il y a toutes les personnes qui ont essayé soit d'enquêter sur l'attentat, soit de dire des choses concernant cet attentat, ont été systématiquement violentées par le régime de Kigali. Donc, ce que je sais et ce que j'ai en souvenir, c'est que lorsqu'on avait eu à présenter le livre à Bruxelles, l'une des personnes qui était venue à la présentation de ce livre et qui a été extrêmement agressive à notre égard, que ce soit à l'égard de Mouchaïdi et de moi-même, c'était Deus Kagiraneza. Et M. Kagiraneza était constamment au téléphone avec Kigali à l'époque, il se faisait passer pour un opposant politique. Je pense qu'il y a très peu de gens, des gens qui sont assez bien informés, n'ont jamais véritablement cru à sa position en tant qu'opposant politique. Malgré le fait qu'il se faisait passer pour un personnage très sympathique, gentil, qui ne ferait pas de mal à une mouche, mais quand on sait qu'il a été préfet, je crois, à Ruengeri à l'époque, et qu'il a été également un membre très important des services de renseignement et qu'il était au CND à l'époque, on comprend et effectivement pourquoi il a été très agressif à notre égard. Et j'ai appris également, lorsque j'ai pu voir la lettre qu'il avait adressée au juge Bruguière, après avoir été auditionné au niveau de l'auditorat militaire belge, j'ai compris que ce monsieur était un personnage qui n'était pas du tout ce qu'il affichait être ou ce qu'il prétendait être. Donc, suite à cette agression, effectivement, Mouchaïdi, on a eu à discuter beaucoup de l'attitude de M. Kagiraneza, mais on s'est rendu compte par la suite que le FPR
n'allait pas laisser Mouchaïdi tranquille suite à son engagement dans cet ouvrage. Donc, je n'ai pas été surpris lors du procès de voir que l'affaire de son engagement dans le livre que nous avons fait ensemble revenait sur le tapis. Donc, ou bien Déo Mouchaïdi était un terroriste, comme disaient les autorités rwandaises, ou bien on lui reprochait le fait d'avoir cherché à dire la vérité, à révéler la vérité aux Rwandais et à demander à ce que toutes les victimes du Rwanda soient prises en compte et que on ne pourrait pas avoir une réconciliation entre Rwandais sans vérité. Et ça, je pense que pour moi, l'élément central dans ce que a connu Mouchaïdi, c'est le fait d'avoir osé dire la vérité interdite par leur père. Exactement. Est-ce qu'il y a une autre question ou bien on peut libérer Dr. Charles Onana? Merci beaucoup, Dr. Charles Onana. À la prochaine. Merci beaucoup et tous mes encouragements à vous et à votre initiative. Charles Onana asobanuye ibikorwa bagiye bakora avuga ngo kubera ko Mouchaïdi yari impunzi mu Bubiligi ko hari ibintu bitandukanye bakoze mu Bubiligi bifashije intumwa za rubanda inama mu Bubiligi berekana ukuntu yafashwe mu buryo burimo urujijo. Ariko icyabatangaje cyane ni ukubona ko Ububiligi nta kintu bakozeho kandi ari umuntu warahahungiye. Akavuga ko atumva ngo impamvu noneho amaze no mu rubanza rwe Ububiligi nta muntu wabikurikiranye, kandi nyuma Mouchaïdi amaze gukatirwa ntabwo asobanukiwe n'impamvu bisa nk'abantu bose bacecetse, yaba Ububiligi yaba les organisations internationales des droits de l'homme, biriya nka za Human Rights Watch, za Amnesty, bigasa nkaho nta muntu urimo uravuganira Mouchaïdi nkaho ari umuntu w'umunyabyaha wafunzwe. Ikindi yakomeje kuvuga, yavuga ngo siyumvikana ukuntu nyine Mouchaïdi yibagiranywe, akaba noneho ariyo mpamvu Onana yarimo arashima cyane igikorwa cy'uyu munsi, avuga ko ari igikorwa cyo gushimwa kubera ko biributsa Mouchaïdi, bikibutsa uburyo Mouchaïdi yazize kubona ihonyorwa ry'uburenganzira bwe, kandi akaba ari n'umunyamakuru wahonye uburenganzira bwe. Agakomeza avuga ko Mouchaïdi ari mu banyarwanda ba mbere, ari umunyarwanda wa mbere wamusobanukiye uko FPR iteye. Ati ngo Mouchaïdi yamfunguriye amaso ku butegetsi bwa Kigali, kandi si nyine hari abandi bantu benshi yagiye afungurira amaso, ku buryo icyo akaba ari igikorwa cy'ingenzi umuntu yagombye kumushimira. Hanyuma akibutsa asaba abanyarwanda bose, avuga ko abanyarwanda bakwiye gutera ikirenge mu Mouchaïdi, icya mbere baharanira ko Mouchaïdi yarekurwa, icya kabiri bakomeza urugamba yari yatangiye rwo kuvugisha ukuri kugira ngo dushobore kubona ubumwe n'ubwiyunge mu Banyarwanda. Akavuga ngo birababaje kubona umunyarwanda ufite agaciro nka kariya nk'aka Mouchaïdi ari muri gereza. Nyuma yaho hari ikibazo twamubajije cyerekeye kiriya gitabo cyangwa twabivuze ari igitabo yandikiranye na Mouchaïdi kiri mu birego bamureze mu rubanza. Yasobanuye, ntabwo bikidaho cyane, ariko avuga ukuntu batangaza igitabo hano i Buruseli, ukuntu hari abantu ba FPR bari baje, atanga izina ry'uwitwa Deus Kagiraneza wari wigize impunzi, baje baribasira cyane, bari aggressif, ari umuntu uvuga ko ari impunzi mu Bubiligi, kandi bigaragaraga ko yarimo aravugana na Kigali bakaza kubibasira. Ati ngo kubera uwo munsi nari nze kubera kiriya gitabo cye nta kuntu FPR itari gukora uko ishoboye kose kugira ngo ishyikire mu Mouchaïdi. Yarangije yavuga ijambo ryo gusoza avuga kandi yibutsa ibyo yaramaze kuvuga ko Mouchaïdi yazize kuvuga ukuri, akazira kuvuga ko nta ubumwe n'ubwiyunge bw'Abanyarwanda budashoboka ukuri kutagiye hanze. Nibyo ngibyo yazize. Murakoze cyane Bwana Ruhumuza, rwose byose nta kintu gisize, mwabyumvise neza kandi mwafashe inote nziza, mwakoze cyane. By'ukuri hari intambwe yatewe mu myumvire y'Abanyarwanda benshi bituma ubutegetsi budashaka kudufunga twese, bushoboye ubutegetsi budashaka gufunga abantu bose. Kavuga ko Mouchaïdi ubu ngubu aramusagize amahirwe yo kongera gusubirishamo urubanza rwe, bya byaha twabonye abanyamategeko baduhaye, icyaha cyasigara ni icya nyuma cyonyine cyo gutunga ibyangombwa bitari iby'Abanyarwanda. Ariko nacyo ntabwo yagihanirwa n'u Rwanda nk'uko Valentin yavugaga, gishobora kuba cyagombye guhanirwa n'Abarundi. Ariko ibyo byose icyo cyaha kimuhanirwa kimucira burundu cyagombye kuvaho, kubera ko ubu ngubu aho turi nta icyo cyagombye kugira kuba icyaha amategeko y'u Rwanda, kuko ibyo yavugaga biravugwa mu handi Kigali
n'abanyarwanda b'amoko yose n'abanyarwanda b'uduce twose. Naho mvuga rero nti tugize amahirwe urubanza rwose rugasubirwamo i Kigali, PDP irabishyigikiye cyane, bidashobotse ariko hanze hakagira igikorwa nabyo turabishyigikiye cyane. Ntabwo PDP icyo dushoboye cyo tuzagikora, muwaye zose tuzashobora tuzazibaha, za muwaye ime cyangwa muwaye materiel, icyo dushoboye cyo tuzakibaha. Ndabashimiye cyane kandi na Mushayidi ninshobora kumutumaho byanze bikoze bizamushimisha. Ubwo rero ikindi nababwira nuko ntago ari gishinzwe kubivuga ariko abandi bazabivuga. Hari abantu mbona hano muri chat bavuga bati kuki mutavuga izindi mfungwa, kuki mutavuga Bahati, kuki mutavuga. Nta muntu umwe twibagiwe hano, gusa ntago ushobora gufata dosiye zose ngo zivange n'ibyashoboka, ariko yaba Bahati yaba Cyuma yaba n'abandi bose bafunzwe, ntabwo nshobora kubereka mugenzi wanjye Muzayi wafunzwe azira ngavugana Munyampeta gusa, azira ngafasha PDP, ntabwo ibyo nabyibagirwa. Ariko turimo turavuga Mushayidi, nagira ngo bane b'Abanyarwanda batwumva yuko izo mfungwa ziri ibitekerezo byabo. Hari indi initiative irimo gutegurwa izatangazwa vuba cyane, irimo gutegurwa kugira ngo umuntu wese uzi ibitekerezo bye, uzize position yafashe muri intérêt général mu nyungu za rusange, uwo muntu wese arenganurwe, uwo muntu wese agire abamukurikirana. Iyi association izatangazwa vuba, ntimugire ngo hari umuntu wibagiwe. Donc Abanyarwanda n'abanyamutima barahari benshi cyane, mwese mutihane. Ndabashimiye abatwumva bashaka kuzafasha initiative mushyizeho, ndabashimiye n'abazafasha izindi initiative zose zizajyaho. Jisinzwe kurwana ku muntu wese ushakira u Rwanda amahoro. Murakoze cyane Bwana Jean Damascene Munyampeta. Tangiye gufata umwanya nshimira by'umwihariko abo twahuriye muri iki kiganiro. Hari Madamu Claudine Mukashema ntabwo yashoboye kwikonekita, ariko ari mu bantu bagize uruhare rukomeye cyane rwo gutegura uyu munsi, kuko ni umukunzi cyane ukunda Deo Mushayidi. Ndashimira cyane Bwana Ruhumuza, mbonye umutwa mwabonye ukuntu yakomeze no kudufasha cyane, kandi n'ubundi akaba ari umukunzi wa Deo Mushayidi. Hari ibindi bikorwa ajya akora bikomeye birimo ubufasha bwa Deo Mushayidi. Rero ndashimira cyane Bwana Valentin Akayezu, nawe wagize uruhare rukomeye cyane mu gutegura ibi bikorwa. Ndashimira cyane Bwana Nkerabigwi Deogratias, nawe yagize uruhare rukomeye cyane muri ibi bikorwa. Ndashimira cyane Madamu Peripeti Muramutse, ubwitange nawe ntabwo iyo bamukeneye bamubura, nubwo haje ibibazo bya connection, ariko mwabonye ko yabirangije akagerageza akikonekita, hamwe na Dr Charles Onana, nawe akaba atashoboye kwikonekita kubera ibibazo byabayeho, ariko turamushimiye cyane. Rero ndashimira Bwana Munyampeta Jean Damascene, nawe wagize uruhare rukomeye cyane kandi akaba yarafashe ishyaka rya Deo Mushayidi akanga ko ryibagirana, nawe arabishimirwa cyane. Reka rero dushimire na Jean Paul Ntagara utashoboye kugaragara muri iki kiganiro, ariko nawe wadufashije cyane muri studio kugira ngo ibi tubigereho. Icyo nabasaba rero twese turi hano, mwese muri hano n'abandi batwumva, nuko bya bitekerezo Mushayidi yaraniye kuko bishoboka byose ngo bizagerwaho. Mushayidi ubwo arabyivugira ati iyo mfunzwe, ariko nkibuka ko ibitekerezo byanjye abandi bantu babivuga, handi abantu bakora kugira ngo bitere imbere bizagerweho, ati ngewe gereza ihinduka uburuhukiro, ati hinduka kuruhuka, ati hinduka nduhukira. Ndagira ngo babwire rwose yuko ndangize ku ijambo cyo kubahumuriza, cyo kubabwira ko Mushayidi ni ikintu yemera. Ayirangiza mu rukiko rw'ikirenga rwa nyuma, baramaje batungu tukurekuye wakora iki? Avuga ati nakusubira mu byo mwafashe ndimo gukora. Kubera iki? Nkuko twagira ngo bivugaga, Mushayidi yakoraga ibintu yemera, ibintu bimuri mu maraso, ibintu bimuri mu mutima. Natwe rero ndavuga nti inkunga ya mbere twamutera, yego ni urubanza nibyo, yego ni ukumugaburira, yego ni ukumugemurira, ariko inkunga ya mbere ikomeye ni ugukwirakwiza ivanjiri ye yakwirakazaga mu Nyarwanda. Iyo vanjiri ahari uzayishaka tuzayimugezaho yose uko yanditse, niwe yiyandikiye yose uko yanditse, iyo vanjiri ahari. Ubwo rero ndeka ndangize ku ijambo rihumuriza abantu. Mushayidi ubwira byivugira bwa ati bavandimwe muhumure, ntabwo nakatiwe burundu, bankatiye burundu n'ibyuhoko, atari ko ntabwo ari burundu nzakora, nzakora imyaka bazamaraho. Icyo twasaba rero ni ukugira ngo dukore ishoboka byose kugira Abanyarwanda bose babone amahoro na Mushayidi arimo, ko ntabwo ari ufunze wenyine. Donc ndabashimiye mwese abagaragaye, abatagaragaye, hari Ntagara na Claudine batagaragaye kuri kamera, ariko ndabashimiye. Murakoze cyane. Murakoze cyane Bwana Munyampeta.
murakoze kandi nagira ngo mbanze mbashimire rwose nyine kuba mwantumiye muri iki kiganiro narabyishimiye cyane maze kumva ko wifuza kumpa invitation kugira ngo tuvuge kuri Deo Mushayidi. Deo Mushayidi koko ntabwo yibagiranye ariko ni nkaho tugomba kwikubita agashyi tukamutekereza kurushaho nk'uko Sharon abivuze. Ubwo rero rwose initiative ni nziza cyane. Jewe nk'uhagarariye urunana rw'abari n'abategarugori nk'uko mwabibonye nababwiye igihe twamuhereye icyo gihembo cyitiriwe Victoire Ingabire Umuhoza kuri giharanira demokarasi n'amahoro twakimuhaye muri 2012. Urumva ko hashize imyaka myinshi twabaye mu ba mbere mbese bagaragaje ko twemera ibikorwa bye. None rero nanjye nkaba mbijeje mu mwanya wa organisation hagarariye ko rwose tuzafasha muri iki gikorwa nyabyo. Icyo nabizeza dushobora gufasha usibye nyine ibyo by'uko abantu batanga imisanzu, ariko nababwira ko dufite aussi ikipe y'abantu ba communicateurs bakomeye. Abo ba communicateurs bakomeye rero bakaba bashobora koko gutanga nk'ubwo butumwa Munyampeta avuze. Yewe nagira ngo mutumire azatwegere, nanjye nzamwegera igihe tuzamuhe uburyo bwo kuvugana nabo ba communicateurs dufite bemera ibikorwa byo guharanira demokarasi n'amahoro basanzwe babikora mu buzima bwabo, noneho bakaba bageza ubutumwa dushaka ahandi hose, kuko gutanga ubutumwa nabyo ni ingenzi cyane mu byerekeye byo kuvuganira bariya barengana iwacu. Ibyo rero rwose akaba ariyo nkunga jyewe niyemeje ko tuzatanga na bagenzi banjye kuko turabyemera kandi Mushayidi turamwemera, tugomba kumuharanira. Ni nk'itegeko, ntabwo ari ukuvuga ngo ni ubushake gusa. Murakoze cyane Madame Perpétue, iyo nkunga irakomeye cyane. Nizere ko Munyampeta azabareba mukamugezaho iyo nkunga yakomeye. Uko uru rugamba turimo hari igihe umuntu ajya gucika intege kubera kudasinzira, kubera kubona abantu bamuharabika, abantu bamutuka, kubera kubona niyo nabo mufatanyije ubutumwa ukabona rimwe rimwe ntabwo bugiye mu biganiro byinshi cyane hari ibyo mutumvikanaho, ukabona bigutesheje umutwe, rimwe rimwe ugacika intege, ukabona hari ahantu udashobora kujya nko mu gihugu cyacu u Rwanda dukunda cyane. Ko nanjye navuye mu Rwanda mfite imyaka 8 ntabwo ndasubirayo kubera kuvuga ntabwo mfite uburenganzira bwo kujya mu gihugu cyanjye. Nashaka no kujya muri Kenya, ukabona rimwe bamwe bavuga ngo witonde bashaka kuzagushimuta n'iki, rimwe rimwe ukumva ucitse intege. Ariko wakumva abantu nka Mushayidi nyine nk'uko Munyampeta bivuze bafunzwe amaze imyaka 10, ariko n'uyu munsi akavuga ngo mfunguwe, icyo nakora no gukomeza impamvu icyo mwamfatiye, ukumva ahubwo ntabwo dushaka kwinuba, tugomba gukomeza uko bishobotse byose. Nk'uyu munsi rero kubera ko namaze icyumweru ndi muri byinshi, narebwiye ngo ndaza guhita njya kuruhuka, ariko n'umushuko ubutumwa ndibwira ngo ikintu cyane ngiye gukora no gufata ikawa n'iri joro ndetse urugamba tukarukomeza, ubwo butumwa tukabukomeza kugeza kuri iyo mpinduka tuyigezeho rwose. Iyo kawa rwose irakubuza gusinzira, nubwo mundi nta n'ibitotsi tukigira kubera buriya butegetsi, ariko burimo guhirima. Imana izaturinda. Murakoze cyane rwose Bwana Ruhumuza, kandi tuzakorera hamwe. Twamaze kubona ko iturufu ya Kigali ni ugucamo abantu ibice kugira ngo bakomeze gutinda ku butegetsi. Twarabavumbuye rero, twebwe twiyemeje kuzakorera hamwe twese Abanyarwanda, ntawe uheje undi, kandi tuzabigeraho. Birasaba rero imbaraga za buri wese. Mushayidi ateye intambwe ya mbere, Kizito atera indi, Damage atera indi. Mu bigaragara bagaragara nk'abantu wenda badakunzwe, ariko niko kuri. Ukuri ni uko icyo kintu kiremereye, icyo kintu gikomeye tukijya hejuru, tukacyemera, tukicara tukaganira, tukababarirana, tugatera intambwe ijya imbere. Murambabarira rero byagiye bicika, ariko muri makeya nuko Abanyarwanda twiga kubabarirana. Kandi nkongera gusaba kugira ngo abantu nk'abapadiri, abapasiteri, abakristu bafite ivanjiri y'urukundo, bafite bigisha ubumwe n'ubwiyunge, bigisha reconciliation. Bibiliya itubwira ko turi abambasaderi de la reconciliation. Rero ntabwo byumvikana ko u Rwanda rwacu rumara imyaka nk'iyo rumaze icyo kintu tutarakigeraho. Ubwo rero ndongera gusaba kugira ngo abashinzwe uwo murimo w'ivugabutumwa
kugira ngo bakaze umurego babwire basabe bigishe kugira ngo abanyarwanda bongere guhura bongere kubabarirana abababaye bongere guhozwa. Birababaje ko umuntu wazize jenoside bongera kumubwira ko ngo yakabije kubera ko yatatse. Inaha ngaha iyo wahuye na traumatisme nka ziriya ahubwo baragukonsora bakakwegera bakaguhumuriza, ntabwo baza ngo bazane abasirikare bo kugufata no kugufunga by'imbaraga, kuko umuntu arahungabana. Ibibazo nka idamage yanyuzemo birumvikana byari bikomeye. Cyari igihe rero cyo guhumurizwa, ntabwo ari igihe cyo kujyanwa mu nkiko no gukorerwa iyicarubozo nk'ibyo akorerwa. Ndasaba rero kugira ngo abagabo n'abagore b'intwari bahaguruke basabe kugira ngo abanyarwanda bongere kwiyunga bongere kubabarira. Murakoze. Murakoze cyane, murakoze abari badukurikiranye mwese. Dushoje iki kiganiro cyo kwibuka Deo Mushayidi, itariki yafatiweho itariki ya 5 z'ukwa gatatu mu 2010. Amaze imyaka igera kuri 11 azira akarengane. Iyo myaka yose rero irababaje, ni imyaka bamwibye y'ubuzima bwe, ariko hari igihe wenda koko abazaba bakomeye, hari igihe banyuzwa mu bikomeye. Ntawuzi ibyo ejo uko ejo he hameze. Gusa twese hamwe dushyire hamwe, mukomeze mushyigikire iki kigega cyafunguwe, mugende rwose mugitera inkunga. Twese nanjye nishyizemo tugitera inkunga, kubera ko ari ikigega kizakora imirimo ikomeye kuri Deo Mushayidi. Ibihe byiza rero, tuzahora tumwibuka igihe cyose, buri mwaka tuzajya tugerageza gukora ibikorwa byo kumwibuka. Tuzagerageza no kubaha amakuru y'ibigiye gukorwa mu buzima bwe kugira ngo turebe ko yarenganurwa. Murabeho ibihe byiza, turabakunda cyane.